tariki ya mbere Gicurasi isi yose yizihiza umunsi w'umurimo. U Rwanda narwo rukaba ruzifatanya n'ibindi bihugu kwizihiza uwo munsi. Ubusanzwe ahari umukozi haba hari n'umukoresha. Urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF akaba aricyo kigo kibumbira hamwe abakoresha hano mu Rwanda, nubwo benshi bagifata nk'ikigo cy'ubucuruzi, ntabwo inshingano zabo ari ugushyira ubucuruzi imbere, ahubwo bagira n'izindi nshingano zitandukanye zirimo no guhagararira abakoresha hano mu Rwanda. Muri rusange ariko umwihariko abacuruzi abikorera bazi PSF nk'urwego ruhagarariye abikorera, rukaba rwafasha kubakorera ubuvugizi n'ibindi. Ariko mbere yuko na nyuma yo gukora ibyo ngibyo, PSF ifite indi role cyangwa izindi nshingano zo guhagararira abakoresha. Ese imibanire y'abakoresha n'abakozi bimeze gute? Ni gute dushobora kuvugira abakoresha kugira ngo imibanire yabo mu kazi n'abakozi ishobore gutera imbere? Ni muri urwo rwego urugaga rw'abikorera rwifatanya n'abakozi hamwe n'abakoresha mu kwizihiza uwo munsi, bakaboneraho umwanya wo kuganira n'abakozi babo ku bibazo bahura nabyo mu kazi kabo, bakabishakira ibisubizo kugira ngo umukozi arusheho gutanga umusaruro, dore ko ahanini aricyo kigo gihuza umubare munini w'abakoresha hano mu Rwanda. Umunsi mpuzamahanga w'umurimo ni umunsi twe nk'abagariye abakoresha cyangwa n'abakoresha muri rusange twicara tugatekereza imibanire yacu hagati yacu ndetse n'abakozi, tugatekereza n'iki se twahindura kugira ngo ubwumvikane burusheho kuba mu byo dukora byose, kuko kugira ngo twunguke nk'abakoresha abakozi babifite mu ruhare cyane. Urugaga rw'abikorera rukaba rwaragiye rukemura ibibazo by'abikorera rwagiye ruhura nabyo, ariko hakaba imanza z'umurimo zitandukanye zagiye zigaragara hagati y'abikorera n'abakozi. Ubusanzwe twari dufite ibibazo mu bihe byashize, ariko igihe cyose twahitaga tubigeza kuri PSF. Ibyari ibibazo byo kutumvikana ku kibazo cy'amasaha y'ikirenga, ariko ibyo byose kugeza ubu bisa nk'aho byakemutse. Ikibazo kitarakemuka wenda ni ikibazo cy'umushahara utajyanye n'ibiciro ku isoko. Other than the small water going on the routine, ibindi bito bihora bigaruka bijyanye n'umushahara nabyo biterwa n'uko ibiciro ku isoko by'ibintu nkenerwa byazamutse. For the basic needs, akenshi izo manza zabayeho nyinshi kubera impamvu navuga imwe yo kutwumvikana hagati y'abakozi n'abakoresha. Imibare yo muri 2012 yagaragajwe na Sestral yerekana ko ibibazo by'umurimo byakemuwe ari 487. Afrike biraboneye n'umunyamabanga wungirije wa Sestral aratubwira bimwe muri ibyo bibazo. Ibibazo rero abakozi bahura nabyo ibyinshi usanga bishingiye ahanini mu kudasobanukirwa neza n'amategeko ku mpande zombi, abakozi kumenya neza icyo bashinzwe, icyo bagomba gukora, inshingano zabo mu buryo bwo gukemura ikibazo runaka cyaba cyabaye. Ariko no ku ruhande rw'abakoresha ugasanga rimwe na rimwe ari igihe batubahirije amategeko mu birebana n'abakozi, cyane cyane ni nko aho usanga hari abakozi basezererwa mu kazi mu buryo umuntu yasanga bunyuranyije n'amategeko, cyangwa se no mu bijyanye no kumusezera ugasanga hari ibitubahirijwe. Urugaga rw'abikorera rumaze kubona ko ibyo bibazo byose bidindiza umusaruro w'abanyamuryango barwo ndetse n'iterambere ry'igihugu muri rusange, rukaba rwaratangije gahunda yo gukemura ibibazo by'abakoresha n'abakozi babo hakoreshejwe ibiganiro dialogue social cyangwa se a social dialogue, mu rwego rwo kuzamura umusaruro mu bigo byabo ndetse n'iterambere ry'igihugu muri rusange. Hari ibiganiro twatangiye hashize umwaka aho tujya dutumira ndetse n'abagarariye abakozi za sendika zitandukanye kugira ngo twigirire hamwe ukuntu twakwitwara igihe turi mu kazi. Ibyo biganiro cyangwa social dialogue ni ikintu gikomeye cyane, navuga ni umusingi w'iterambere
by'abakoresha. Impamvu nuko ibibazo byose bishobora kuvuka muri company runaka, ibibazo bijyanye n'imishahara, ibibazo bijyanye no kutumvikana, ibibazo bijyanye no gutanga umusaruro muke, ibibazo bijyanye ibibazo byinshi bitandukanye bijyanye n'umurimo, bikemurirwa muri social dialogue, bikemurirwa mu biganiro umukoresha yagirana n'umukozi. Aho ibiganiro byakoreshejwe byagaragaye ko umusaruro wiyongera, yaba kubikorera no ku bakozi, ndetse hakaba umwuka mwiza hagati ya ba nyiri ibigo n'abakozi. Inyungu z'ibiganiro ni ukuvuga ngo iyo turiho dukora, iyo abakozi bamaze gukemurirwa ibibazo bakora bishimye, bityo umusaruro ku kazi ukazamuka, ugasanga umukozi arimo arakora anezerewe agamije guteza imbere ikigo cye. Byatanze umusaruro cyane, nubwo twari dusanzwe tubikora ariko byarushijeho kunozwa neza. Kuri twe bifite intego ebyiri: bituma tumenya neza imibereho y'abakozi bacu, ikindi bituma dukorera hamwe mu kuzamura umusaruro wa Sorwate. Kandi kubera ibyo biganiro dusa nk'abakorana bya hafi, ku buryo ikibazo cyose cyerekeranye n'akazi duhita tukiganiraho tukagishakira igisubizo. Nyuma yo guhugurwa no kujyana ibiganiro bitandukanye n'urugaga rw'abikorera, Sina Gerard uhagarariye urwibutso, we asanga umukozi kuri we ari umufatanyabikorwa we. Ibyo bigatuma umusaruro we wiyongera, kuko agira umwanya wo kuganira nabo bakungurana ibitekerezo. Umukozi simubona ko ari umukozi uko numva abandi bavuga ngo ni abakozi, ni umufatanyabikorwa kuko ahembwa iyo yakoreye, kandi nanjye mva hari uko umukozi wanjye yakoze neza, kandi nkamenya ko ubukungu bwa entreprise ni abakozi bayo, ari naho bavuga bati ubukungu bw'igihugu ni abaturage bayo n'umutungo wawo. Urugaga rw'abakozi mu Rwanda rukaba rwarishimiye iki gikorwa urugaga rw'abikorera rwashyizeho, rukaba ruhamya ko ari imwe mu nzira ishobora kuzamura iterambere ku mpande zombi, haba uruhande rw'umukozi ndetse n'umukoresha. Twashyigikira ko PSF yakomeza guteza imbere icyo gikorwa cyo gukwirakwiza ibijyanye n'imishyikirano rusange. Natwe ku ruhande rwacu turiho turacyubaka cyane mu bakozi, turiho turereka abakozi ko mu byo bakora byose bagomba kubikora bagamije guteza imbere ikigo, kugira ngo nabo babashe gutera imbere, tukerekana ubufatanye bwa bombi ko ari magirirana. Nubwo ngo nta byera ngo de, PSF ihura n'ibibazo bya bamwe bagifite imyumvire itandukanye, yaba ari ku ruhande rw'abakozi ndetse n'abakoresha bumva ko PSF akenshi ireba ku nyungu z'ubucuruzi. Ibi bigatuma igaragara nk'urugaga rwita cyane ku nyungu zirebana n'ubucuruzi bw'abanyamuryango bayo kurusha uko rwita ku buvugizi bw'abakoresha. Aha akaba ariho Sestral isaba PSF ko ibyo bice byombi ibireberera ku buryo bungana mu kugira ngo ibiganiro birusheho gutanga umusaruro. Abenshi muri mu bagize PSF mu by'ukuri ubona ari abantu bari business oriented, so abo bantu rero biragora cyane kubumvisha ko agomba kwicara akaganira n'umukozi. Icyo gihe rero iyo myumvire kuri bamwe ishoboye guhinduka, bakumva ko nubwo ukora business, iyo business rero ikorifashijwemo n'abakozi, abo bakozi nibafatwa neza, abo bakozi nimuganira, abo bakozi nibagira ownership y'icyo kigo, bakagira bakumva ari cyabo, kuko ariho bavana nabo ikibatunga, byanze bikunze muzajya mwicara mufata ingamba zo kugiteza imbere. Nk'uko mubizi, PSF mbere yuko iba PSF yari Chambre de Commerce. Hari Chambre de Commerce ifite inshingano zo kureberera abikorera muri rusange ubucuruzi. Hari icyo bitaga Association des Employeurs du Rwanda, cyangwa umuryango uhagarariye abakoresha, ndetse na Association des Industriels ibirebana n'inganda. Izo nzego zose zishyize hamwe kugira ngo bagire imbaraga, niho haje kuba PSF. Bivuze ko inshingano z'ibyo byose byagiye mu nshingano, byabaye inshingano za PSF. Ni ukuvuga uyu munsi kuba tuhagarariye abacuruzi muri rusange kugira ngo tubavugire mu bibazo bitandukanye bibabangamiye ubucuruzi bwabo,
duhagarariye n'abakoresha tugerageza gufasha abakoresha ukuntu bashora kubana neza gukora neza n'abakozi babo ese ni gute abakozi bashora guteza imbere ikigo bongera umusaruro w'ikigo ese ni gute igihe habaye amakimbirane ibibazo runaka bijyanye n'abakozi n'umukoresha ni gute ayo makimbirane ashobora gukemuka ni byinshi dukora muri uru rwego PSF imaze guhabwa inshingano zo guhagararira abikorera no gukorera ubuvugizi abakoresha yatangiye gukorana nabo bireba kugira ngo igere kuri izo nshingano twasabye yuko itegeko ry'umurimo ryasubirwamo itegeko ry'umurimo hari ibintu bimwe na bimwe mu byo tegeko byabangamiraga abakoresha muri gahunda y'imbaturabukungu ivuga neza ibyo twifuza kuri private sector no muri gahunda y'imbaturabukungu ya kabiri niyo tubona ko ari izadufasha mu gukemura mu kubyara gutanga umusaruro w'imirimo myinshi muri rwego rero tugomba dushyiraho amategeko aboneye private sector amategeko aboneye abikorera muri rwego gushyiraho amategeko duhamagara abikorera tukaganira uburyo tureba ko amategeko ahari atabangamira abikorera amategeko ahari dufite agomba kuba yuzuza afasha aha n'amahirwe kugira ngo ya mirimo duteganya kubona mu bikorera ishobore kuboneka abikorera ndetse n'abakozi bakoresha muri rusange bishimiye iki gikorwa cya PSF kuko bituma umukoresha asabana n'umukozi ikibazo kibonetse kigahita gikemurwa bitadindije iterambere ry'ikigo Ibiganiro rusange ni ingenzi kuko bituma buri wese yumvikana n'undi mu gukemura no kurangiza ibibazo kaba dusaba PSF ko mu byo bakora byose babikoresha atari mu bibazo gusa ahubwo ko ari ingenzi no kubikoresha kandi ubutumwa natanga ku rugaga rw'abikorera ni ukurushaho gukomeza kutubumbira hamwe badutegurira amahugurwa nk'uko babikora ariko bakanarushaho gushishikariza abanyemari aribo bakoresha kubaha no kubahiriza abakozi bakaganira bakagirana ibiganiro kuko kwakira ibibazo by'abakozi nibyo bituma ugira innovation mu byo ukora buri gihe iradufasha kandi ndizera ko izakomeza kubikora kuko turayizera tuzakomeza gukorana nayo bya hafi mu gukemura amakimbirane twagira muri iki gihe hizihizwaho umunsi w'umurimo urugaga rw'abikorera ruboneho gushimira abafatanyabikorwa barwo ruboneho kandi kugira inama abikorera ko mu rwego rwo kubungabunga umutungo w'ibigo byabo kurugana igihe hari ikibazo cyabonetse mu kigo cyabo rukabagira inama mu rwego rwo kugikemura aho kugira ngo bihutire kujya mu nkiko twasabye yuko abakoresha bose mbere yo gufata icyemezo kigamije tuvuge nk'urugero guhagarika umukozi abonye ko atabisobanukiwe neza abonye yuko bitaciye mu nzira nziza yagisha inama urwego rubishinzwe kugira ngo bamugire inama bamubwire ukuntu bashobora kubyifatamo bityo twese ndavuga abakozi n'abakoresha tushire kuzamura umutungo w'ibigo kuko igihe ikigo kizamutse igihe ikigo cyungutse birumvikana iyo nyungu igera no ku bakozi Thank you.